duhere ku byaranze iyi tariki mu mateka y'isi muri rusange yego reka wenda tuvuge kuri bikeya nka bibiri kuri iyi tariki ya kabiri gushyingo ni umunsi mpuzamahanga wahariwe kugerageza gukuraho ibijyanye no kudahana ibyaha byakorewe abanyamakuru ni umunsi imiryango yabona uburenganzira bw'abanyamakuru isaba ko abahamijwe ibyaha byo kubahohotera bagezwa imbere y'ubutabera bakabibyozwa ni mu gihe kandi banasaba ko abataraburanishwa baburanishwa vuba mu rwego rwo kurushaho guha agaciro uyu mwuga w'itangazamakuru umuryango wabiyumbye rero uvuga ko kuva mu kwezi kwa karindwi mu mwaka wbibiri na makumyabiri n'uko kwezi ku mwaka ibiri na makumyabiri narimwe eh, hishwe abanyamakuru bagera ku ijana na cumi na barindwi muri abo amerika yo hagati ndetse no muri amerika yo hepfo cyangwa ymagepfo niho haza imbere mu haguye banyamakuru kuko bagera kuri mirongotatu n'munani ku ijana ryabo bose baguye Uh, mirongoitn'umunani ku ijanaa by'abapfuye nyine muri icyo gihe kuva kuwa karindwi bibiri na makumyabiri kugeza kuwa karindwi bibiri na makumyabiri na rimwe aho muri ako gace ka amerika yo hagati ndetse na amerika yo mu majyepfo benshi rero mu banyamakuru bicwa muri ako gace nabatinyuka kwandika ku bikorwa by'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge bihingwa bigatunganywa bikoherezwa hirya no hino ku isi bivuye muri amerika yo hagati ndetse no hepfo rimwe rimwe bigaca muri afurika cyangwa se bigahita bijya muri leta zunze ubumwe za amerika ariko kenshi binyura muri afurika biba bigiye ku mugabane w'i burayi nibyo ibindi ibindi byaranze itariki twabategurye nuko tariki ebyiri ugushingo mwakag aaaeda mirogo itandatu na gatanu yitwa ni mu buhinde ubwo havutse umugabo witwa sharukan abantu benshi baramuzi barebye filime muri imiambuindomi hollywood zo mu Rwanda Hollywood <laughs> <Fikisari. laughs> e, ndumva ahubwo ubizi uh, hanyuma rero uyu yitwa yavutse kuri itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cm mwaka wa 1935 akaba atunganya filime yakazikina kanb rero n'umunyamakuru wa televiziyo yamenyekanye muri filime nyinshi zitandukanye imo nk'yitwa baigar dar anjan uctahe yari nayo abantu benshi bazi ikindi kintu uno mugabo yavuzweho cyane urabona muri shopiz mu myidagaduro abantu benshi kugira ngo iyo bamaze kwamamara haba hasigaye gufata ukuboko undi muntu ugatuma nawe yamamara cyangwa mukihuza kwihuza mu mwese iyo utarabikora ngo hari urwego uba utarageraho buriya nk'aba bahanzi ba hano mu rwanda bazwi cyane yagombye kuba afite umuntu ari nka peti furi avuga ati nange nagushyize ku rundi rwego aha ariko ni byo uzamuka akazamura yarabikoze afata umugore witwa purayanka shopra atuma amenyekana yaje no kuba amezi w'isi umuyakaza gukora muri filime cyane bituma ava no muri bollwud ajya no muri ubu arazwi cyane ku rwego rw'isi hanyuma ariko ibyo bintu byatumye ibinyamakuru bisa n'ibivuga ko ashobora kuba aca inyuma umugore witwa gurikani bafitanye n'abana eee hakaba iyo shakani harakuntu yahuza gurukundo niyo peyiwuni ni ibivugo ibivugo ngaya nguko rero tujye mu yandi makuru muri Zimbabwe hari umudepite wo mu ishyaka ritavugwa rumwe n'ubutegetsi washimuswe n'abantu ngo batazwi kugeza ubu nk'uko byatangajwe n'ubuyobozi bw'iri shyaka uyu mudepite ngo ni uwitwa thadutwankadiore usanzwe abarizwa mu ishyaka rya sitin zonisi for Change cenje ciposi kandi iri shyaka rikavuga ko atari we wa mbere ahubwo ariwe uheruka kuko ngo na mbere ye hari abagiye bashimutwa mu bihe bitandukanye mu isi mike ishize uyu mudepite yashyize video kuri Facebook agaragara nk'aho yashyizwe imbunda ku mutwe maze avuga ko ari gukurikiranwa n'abantu atazi bityo ko aba bantu bari kumugendaho iyo ahagiye hose ni ishimutwe rero ije nyuma yishimutwa n'undi ry'undi mudepite wo muri iri shyaka witwa james kidakwa nawe wo muri iri shyaka nyine avuze ko yashimuswe kandi agakora igwicaro bozwe n'abagizi ba nabi batazwi ibi ngo bikaba byarabaye mu kwezi gushize umuvugizi wa polisi aha muri Zimbabwe yabwira ko avuze ko batarabona neza iby'iki kirego cyishimutwa ry'umudepite ariko ibirego nk'ibi ngo bisanzwe bigaragara ndetse babikurikirana gusa ishyaka e, mm, riri ku butegetsi ndetse na guverinoma iriho muri rusange n'ubuyobozi bw'ishyaka rya zanupf riri ku butegetsi bakaba bavuga ko bamagana cyane ni mu gihe nyamara iri shyaka ritavuga we n'ubutegetsi ryitwa citizen coalition

uyu mutwe rero ntago w’intagondwa bwabo Boko haramu watangiye ibikorwa nk'ibi by'iterabwoba mu majyaruguru ya nigeria mu myaka za bibiri n'icyenda kuvugwa kugeza ubu abantu barenga ibihumbi mirongo itatu na bitanu barapfuye abandi barenga miliyoni ebyiri barahunga bava mu byabo benshi na muri leta za boronayo bizihere mu majyaruguru y'iki gihugu cya nigeria umuperezida witowe n'abaturage hariya muri nigeria asezeranya kurwanya ibikorwa ariko buri muperezida wiyamamaza avuga ko ahazakira imbaraga mu kurandura burundu umutwe w'iterabwaho gukoramo ariko manda ya mbere karangira bikanga aya kabiri karangira bikanga akava gasimburwa n'undi gutyo gutyo nuko hanyuma rero hari imwe mu miryango itari iya leta muri afurika y'epfo yatangiye gusaba leta guhagarika gahunda yayo yo kongera imisoro nk'uko biri muri gahunda yerurutse gutangazwa na minisitiri w'ubukungu w'iki gihugu yitwa enoke godogwana akaba ari ko mu rwego rwo kurushaho kuzahura ubukungu bwa afurika y'epfo umwaka utaha bashobora kuzazamura imisoro muri iji ijambo ariko uyu minisitiri enoke yavuze ko leta ikomeje ingamba zo guhangana n'izamuka ry'ibiciro ku isoko no kuzamura ubukungu no kuzamuka k'ubukungu kutihuta nyine bahangana nabyo bakareba ko ubukungu bwakwihuta nko kubyahoze mu myaka mike ishize muri uru kongera rero musoro leta igaragaza ariko ko bigamije gutuma inzego zikomeye ku buzima bw'abasivile ubwo inzego mbese zifite uruhare runini ku buzima bw'abaturage ngo zo zikomeza gukora zidahungabanye harimo nk'urwego rw'ubuzima yego harimo n'inzego z'umutekano tutongere imisoro ishobora kunanirwa guhemba abaganga abasirikari n'abarimu byagenda bite bigomba ko byaba ari ubuzima bw'igihugu bwaba buri mu kaga hatari rero tugomba kongera imisoro kugira ngo tubone ayo duhumbe abo bantu bose nyuma y'iri jambo rero ihuriro ry'amashyirahamwe y'abakozi ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta bahise bamagana uko kuzamuka k'umusoro cyane cyane ariko ku bakozi ati wenda abakora bizinesi mushobora kubigana ariko ku bakozi bumva urabizi ko abakozi ba leta basora rero bakavuga ko bafite impungenge y'uburyo abarimu abaganga basanzwe wahembwa make nabo bashobora kongererwa umusoro ku mishahara yabo nta noneho ubuzima bwabo bugiye mu kaga ariko nyine hari baravuga ko bagiye kongera imisoro kugira ngo bahembe abaganga n'abarimu niba ntibabona yo kubahemba ariko banabahembe bongera babongerere umusoro babakate byari ikibazo harimo kubusanya harimo kubusanye nyamuneka ubu cyane cyane ariko ubwo nama shyiramo nyine za senta ikazakorera zose zitera hejuru ziterekana rwose mubyigaho neza mubongererwa imisoro bagomba kongeraho imisoro basora atwe ntiturimo reka uri muri amerika baherwa baribo basora menshi ehehehe tujye muri aso zose rwagati kunambara iri kubera muri gazaroni rikavuga ko ibitero isirariya yagabye mu gace kitwa jabariya cyane cyane muri uku tuvuga ko bitera abantu ngo ni abasirikari bagenda bakarwana ku butaka iyo ntambaro isa iyo ntambaro isa n'iri kurangira kurikije uburyo intambara zo muri ibi bihe zigenda ubu abasirikari kugenda bakarwanya intambara ku butaka bisa n'ibiri kugabanuka ubu ni ugukoresha iterambere rihambaye niako umuntu yivuga mm, rero ibisasungo isirayeli yagabye ku gace kitwa jabari kuzafatwa nk'ibya by'intambara nyuma y'iperereza ryigenga bitaremezwakurizhoni mugihe ngabo za isirayeli zavuzeko uera kuwa kabiri zigiye kwihanangiriza abarwanyi ba hamasi bo muri aka gace ka gaza ndetse ubwo ni hafi yaha jabariya bakabihanangiriza kuba yanangiza nta kuri nyine ni ugukomeza kubasukaho ibyo bisasu hagati ikindi kivugwa kuri iyi ntambara ejo kuwa gatanu biteganyijwe ko umunyamahanga wa leta ushinzwe ububanyi n'amahanga muri leta zunze za amerika antoni Blinken, azongera akagira uruzinduko muri isirayeli akaganira n'abayobozi b'iki gihugu ku ntambara ihanganishije ingabo za Israel ndetse na hamasi nugure intambara yo isa n'idahagarara gusa ngo ubu hari inkomere ziri gushobora kuva muri gaza bakemererwa kujya kwivuriza mu misiri mu gihe ubundi mu minsi ishize ibi bitakundaga kuko umupaka wo gaza na misiri urujya n'uruza rwasaga n'urufunzwe n'ingabo za israel arahitwa rafaa ku bumunsi bwo hejuru ni bwo ambirasi zatangiye kwambutsa abakomeretse ari nako zambutsa abanyamahanga bari baraheze muri ako gace ka Gaza hanyuma dusoza tubabwira ko egwereke kuwa gatatu perezida w'ubufaransa emmanuel macron yatangiye urugendo muri Aziya ariyo hagati mu bihugu bya kazakistan ndetse na uzbegistan mu rwego rwo gushimangira umubano hagati y'ibihugu bikize kuri gaze ndetse na peteroli n'ubufaransa ibihugu nyine bya kazakistan na uzbekistan bikize kuri peteroli kandi ubufaransa burayishaka ibihugu kandi n'ibyo byihariye bimwe mu myanya y'imbere mu kohereza mu umufaransa ubutare bwa iraniyo ubufaransa bwifashisha mu kubona amashanyarazi n'ubwo hari abavuga ko bunifashishwa mu bindi bikorwa bijyanye n'umutekano gusa ibi byo ntibivugwaho rumwe